Mumukubite, mumukubite. Ntabacike, ntabacike. Mumukubite, mumukubite. Ntabacike, ntabacike, ntabacike. 1000, 2000, 2000. Mwana nanjemo abantu. Ntabwo rimwe, ntabwo ahangaha hari harimo buri 60. Reka tube twinywera ko muzehe. Ibicucu, iri tabi ko mugiye kurimara muryibora. Tube twinywera ariko iki se? Ubu bosi naza tuzamuka. Akira abandi mwamuze. Muzehe akira Byari abandi. Oya, nababwiye ko munzanira icyo kunywa, ntabwo nababwiye ko ndi bunywe itabi. Ubu bosi aje. Urumara, urumara mwana. Ureza nanjye. Ubu amafaranga ya bosi muzabura ko yagiye. Wibuke ko dufite umukiriya ugiye kuza kugura. Iki? Mwese ko murimaze murya. Azadukubita. Ubu Ahubwo nawe akira. ko nabatumye icyo kunywa. Akira. Wamureze ntabwo nabatumye ikintu cyo kunywa. Ngaho tubare dore za bosi. Ntabwo nari nabatumye ngufu. Tubare nyine. Kimwe. Ngufu se mwanzanira? Ngufu tuza ko akaba azaduha amafaranga. Umukiriya agiye kuza. Uzane vugonya. Ko murimaze muryinywera, bosi naza turamuverisi. Azajya Wibuke ko dufite ibipono ni na byinshi. Aya mafaranga tuzayamara. Umva, dufite umukiriya ugiye kuza. 2000, 3000, 2000. Umva, bosi umenye ko yatubwiye ko tuzamubarira ku cyabiri. Ni akazi ki? Urumva? Ni akazi ki? None bari kutugereka 1000. 1000 ntashaka twe tuyamurye yose. Tuyamwime. Bose ntabwo turumuha rwose. Twamuha yose. Mbese hasi sha barapfaga se yatubaha imari ndi ahantu bababwiye bahagarara. Abakozi bari hano. Bari hano? Aha turahabuze burundu nako. Se bari he? Ya mari barayitiriye none turagowe. Ego nabwiye ibintu byo kwizera abantu. Kwizera no kwizera marire nka ziriya. Marire nka ziriya ubundi tuzizera gute? Kagana gase. Kwizera. Ndababuze neza neza. Na nimero zabo ntiziri gucamo. Ariko habwiye ko ubundi hano niho kwitsima neza imari bakayizana neza. Se babonye n'abakiriya babagurira? Bosi araza. Ah, okay. Aha nababuze. Twababuze. Twaturanga bose. None se meze bite? Ese ko muzi mwari Gahunda muri ko muranywa. Turarufite ariko ntabwo twari. Imari yawe ariko twayo. Mari se mwabonye abakiriya? Abakiriya ntabwo turababona. Abakiriya tureba. Hari iryoshye kubi. Amafaranga se ari he? Dushaka amafaranga ntabwo dushaka. Batimo kurubara ngo turebe nyine. Ariko se muri kubona biri gucamo nyine ariko namwe akijyana rero. Ariko boss niba aje ugomba guhita kuhagarika ibyo ngibyo muba muri. Twe muzamubikora mu burara gusa. Nta kibazo bosi wanjye. None se bimeze bite? Reka ndebe. Banje. Ndebe sha. Twari tubonye buru. None no hakurya ndi kubizera. Ni buri Zingana iki? 5, ni 150. Amafaranga. Umva boss, aho rwana nabuze kurutegera hirya n'abantu nagufata. Rimwe bindi se bose ni biruze se? Aha ntabwo byuzuye kuko batugombaga 250. Ni ukuvuga ngo ntabwo bori iri kuboneka. Ande warusaza we. Ntabwo bori iri. Warusaza niba ngushyize muri misiyo n'abana mukamushaka kubona iki? Ntabwo. Reka mubwize ukuzi boss, twebwe twamweye amuhe, ntabwo yabonye ingendo twamweyeho. Bakunda cira. Twamweyeho. Bakunda cira barapfuye neza neza. Twamuha 5. Ariko boss, uzana ayo mafaranga nyine. Hari umukiriya twari duhamagaye. Oya, ngenda bahemba neza. Hari umukiriya twari duhamagaye agiye kubuze. Babaye ikindi kiresa. Umukiriya yaje twari duhamagaye ugasanga dusanga. Ariko umva muzamwitondera abantu bagendagenda. Ubundi umva. Oya. Mudushakire imbunda. Wowe Niyo kaba kamwe. wowe ukunda bimeze? Oya, mugeze ibyo turabitekereza. Mugende gahoro. Turabitekereza. Ahubwo. Ibintu ni gake gake. Kwa kuno muba mwaje hano muri gukoresha imari, sibyo? Muri kubura imari imeze. Mukabona mubibona nkaho ukuntu imeze. Mukabona Tumweyeho, ntabwo umuntu yaza ngo adufate ngo tubure kutamukoba. Oh, ibyo byo kuvuga ngo umuntu arafata ni umuntu amubona ananababonye kuhabona byene gusa. Ubuta ko mumwikiza. Urukumva? Ibyo byo ni imbere boss. Mubona atambutse gutya atambutse. Umva boss. Mwita ko Umva boss. mufata mu ntuza mukanika. Nshakira Nkuko igikoresho, nshakira agakoresho kamwe katavuga. Oya, Ngiye kukabagurira rero. Agakoresho ko ntugire ikibazo, turagashaka agakoresho kameze Kajya mu urumva mufuka. Kafite silence, urumva kakandi kabuce tugira gutya rimwe gusa Icyo ari ugahita cyo cyose umurangiza. uzakintu. Ahasigaye tugiye kwagura na business, hari izindi business dushaka kugira gute kongera byongera kuri ibi ngibi. Ewana, amafaranga ni menshi, ndore barazanye Rutarama hariya, muzahita mwubaka etaje neza neza igeretse gatatu. Uzantuma hose n'agakoresho. Turabemera, mwe muzamuduha akazi. Mwebwe tugakora mupfe neza. gukora ibyo tubabwiye uko bigomba kugenda, ibyo byako gasitafu kose wowe tuzi biduharire. Uko bimeze ibyo byoroshye, aka kazi turabizi ko kabamo ingorane nyinshi. Ariko urabizi ngafite na marine ziri hariya. Ariko ngufasha. Ni vuba vuba. Ngufasha. Wowe ndabona Muzabona ubuntu bwinshi sha. Umva mubwire rero boss. Muzabona ubuntu bwinshi. Ndikubona mwararucoveshe. Abyi ako boss, ni igipondo kingana utyo. Kandi wowe no maso ndubonamo. Mu maso ndubonamo ubwo abakiriya bazajyana iki? Ha, ntabwo mba nanyweho byinshi reka. Okay, noneho rero reka mbabwire ukuntu tubigenza, sibyo? Ni ukuvuga ngo njyewe tugiye kubarana, sibyo? Igihe tuzaba turi kubarana buri wese arebe ikishoboka n'ikidashoboka, sibyo? Buri wese yambwiye n'amafaranga akeneye. Ubundi rero mwebwe gusa mwirinde umuntu wese uzaza abavogera muri kano kazi. Muri kano kazi kukuvogera cyangwa kukubona uba ugiye mu rwego rwo kwanga rero ko polisi ikujyana. Wa muntu hakubonye nawe urabyumva. Mwikiza Ni mbere. ukumucishiza ubusa. Mwikiza mbere yuko Vuba vuba we cyane. agira gute, agira Vuba ukuntu vuba akuraburiza. Noneho Murumva? Umva boss, reka ndu. Ariko warushyizemo mu byanwa sha. Wowe nuna umusaza. Boss itabara ritwara mu ntoki. Ha, Nyine ajya utubare 1 2 3 4 5 6. We. Umva. Ukora akazi. Ukora akazi. Nababwiye ko umuntu yatuvamo. Mwikize umuginga. Mwikize umuginga munakizirike. Munamuzirike. Fata amaguru tumuzirike. Kanye. Kamurya umunigo. Ariko nabigisha iki mwasenze mwakazi. Kamurya umunigo. Mwakora akazi gutya, ukora akazi murangize. Tumurangize. Boss, tumurangize. Murangize. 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 Uraza kuvamo ikintu. Aracyari kuvuga. Yazatuvamo. Yazatuvamo. Twamusoze. Imari ni igitangaza ntabwo. Twamusoze. Aragize. Umve. Noneho ni ukuvuga ngo mumukubite. Mukubite. Ni cyo umuntu abishije. Icyo umuntu abishije. Ako mbona kabananiye. Murataha mwese. Nta n'umwe uzahembwa. Nta n'umwe Mba uzahembwa. mwabicucumye tubaha amafaranga menshi. Mukubite mukubite. Ni cyo umuntu abishije. Icyo umuntu abishije. Ako mbona kabananiye. Murataha mwese. Nta n'umwe uzahembwa. Nta n'umwe Mba uzahembwa. mwabicucumye tubaha amafaranga menshi. Nta n'umwe uzahembwa. Kuremo umuntu mwuka. Musaza fasha abantu mukubite umuntu. Musaza fasha abantu. Fasha abantu. Cyangwa nawe ukubite. Yagusha. Mumaremo umwuka. Umva. Gutyo. Gutyo. N'icyo umuntu. Ikumi. Akipagasi nangaje noneho ni bwoko ki? Murangize umuntu. Pagasi nangaje ni bwoko ki? Pagasi nangaje noneho ni bwoko ki? Mufatira. Murangize umuntu. Noneho ndabona gahunda zatunganye. Afite ingufu. Afite ingufu n'umuntu twigendere. Twigendere afite ingufu. Babyishyuye. Muri munyamuhembwa mwambwa mwe. Muhagarare sa. Muhagarare. Muhagarare sa. Sha. Uretse sha. Uretse. Sha uretse sha. Ubutanzaza n'abayobozi. Mwebwe mucuruza ibiyobyabwenge mwebwe. Sha mwebwe. Mwebwe uretse. Uretse sha. Mwebwe sha. Hako bana mwe. Umba fata. Sha mwe muretse sha. Ubutaha nzazana n'abayobozi. Mwebwe.